Hello friends, mbaye kaze kuri YouTube ya Vibe TV Show. Uyu munsi rero ngiye kubereka akantu k'ubwenge, hari ukuntu ujye ubona ibintu by'idownloadinga biva kuri WhatsApp, ukajya kubona nyine amafoto yavuyeho, amavideo yavuyeho nyine utazi ukuntu yagezeho. Nyamara hari uburyo bwinshi, cyane ufite bwo kubikuramo bikihagarika, ukajya ubidownloadinga ari wowe ubigezemo uruhare. Uyu munsi ngiye kukwereka kuko ushobora kubihagarika ukajya ubidownloadinga ari wowe ubigezemo uruhare. Nk'abantu bamwe mu gurupe rero, hari igihe gurupe zishyiraho ibintu audio, amafoto, amavideo amwe n'amwe, ugasanga nyine yikuyeho, yishyize kuri storage yawe ya memory. Ariko ibyo bintu bigatuma memory yawe ishobora kuba yakuzura, ukajya uyoberwa nyine, cyangwa se ugajya ushyiraho mega ukabura aho zigiye, kandi ari byo bintu bigira kuri WhatsApp bizitwaye. Uyu munsi ugiye gukora ku buryo ugiye kubikuramo kandi mu buryo bworoshye cyane. Uraza hano kuri WhatsApp ukadufungure mega, uraza hano kuri WhatsApp nk'ibisanzwe, uremo password, ngiye harimo ho password. Uraza hano kuri WhatsApp yawe, tegereze ifunguke. Abantu benshi cyane bikunze kubabaho, ugasanga nyine ibintu by'idownloadinze ushyizeho mega zawe zishye zigenda utazi n'aho zinyuze. Nyamara hari amagurupe urimo, hari ikinimo, kandi izo magurupe avanaho ibintu cyangwa se ashyiraho ibintu bigahita by'idownloadinga, cyangwa se amafoto amwe n'amwe yamamaza ibiki n'ibiki, ugasanga byivanyeho. Uraza hano kuri WhatsApp yawe, uhita uzamuka hariya hejuru ku tuntu tw'utudomo dutatu, nkwereke utudomo dutatu tungutu, utwuri buzeho, urangize utukandeho, aguhe utu tuntu uko ari tungahe, uko ari dutandatu, uraza uhite ukanda hano wowe kuri setting. Umara gukanda kuri setting, uhite uza hano hari uhite uza ahantu hakurikira, azima kwereke uhite uza kuri aka kantu storage and data. Nuhaza gutyo uraza ukande, urabona tugeze hano hantu, uramanuka hano hepfo urebe media out download. Aha niho uri buze urebe hano hepfo handitse ngo voice message are always automatic downloaded. Urabona hano ibintu byose bishobora guhita byidownloadinga hano bahita bavuga ngo when using mobile data, igihe uri gukoresha mobile data, megabytes ziri kuri telefone simukadi yawe. Hano gatatu ngo when connected on wifi, igihe uri gukoresha wifi, igihe uri kuri connect ya wifi. Ibyo bintu izi downloading igihe ufunguye mega, bya bintu biri kuri WhatsApp, amafoto ari muri groupe y'andi bakoherereje, y'amadokima amwe n'amwe, ugasanga nyine yujuje memory yawe. Hano when roaming, nyine iyi n'indi connection ikora nka roaming ya MTN. Noneho rero hano twege turaza dukande hano, urabona ko hano ngiye hariho no media. Hano iyo nkandi kuri no media, bigaragara ko ngiyewe hano nabifunze bitagize bitavaho. Nukanda hano kuri when using mobile data, barakwerekana ibintu, amafoto, audio, video, document. Hano uhisemo amafoto gutya, bashobora ifoto yose izayijya kuri nuze yawe igihe ufunguye mega, yaba iri muri groupe, yaba iri hehe, icyo gihe bizajya bita e-downloading. Ariko mu gihe ukuyeho kano kavi, aho ngaho ntabwo bizavaho. N'ahandi rero ni uko yaba audio, yaba video, yaba dokima nyine n'utu dokima baguha, dokima ashobora kuguha urugero nka kuri umuntu akoherereza igitabo ugahita ugifungura, iyo niyo bita dokima. Hano rero nukanda kuri dokima, izo dokima zizaza bazakohereza iyo ari yo yose izaza kuri telefone yawe, yaba ivuye hehe, yaba iyo umuntu akoherereje idownloadinga igihe ufiteho megabyte. Uraza hano ntihagire na kamwe uhitamo, iyo foto, iyo audio ni wowe uzabigiramo uruhare kugira ngo uyifungure igihe uri gukoresha megabyte, ntabwo ari yo izidownloadinga.
hano rero bizagufasha cyane kukurinda mega zawe kuba video yari yose bashyizeho ya ativaho umuntu ukoresheje audio yose ya ativaho utanayumvishe umuntu ukoresheje group rimo ikoresheje ibintu byose amafoto yamamaza ugasanga yagiye kuri memory yawe. Hano rero urabona ngiye ko hano nta kintu na kimwe nahisemo hano ikintu cyemerewe kuvaho nicyo mwanzoho kigata cy'downloading cyo mwanzoho gusa icyo gita cy'downloading. Hano rero when using mobile data ndakekaho urayimenye. Hano rero hano when connect wifi urabona naho nta kintu kiriho urabona naho niko biteye hano naho nta kintu kiriho when roaming naho nta kintu kiriho ubu hano ngiyewe be safe nta kintu na kimwe gishobora kwidownloadinga ntabigize mu ruhare. Na kintu na kimwe gishobora kwidownloadinga nabigize mu ruhare navuze ngo iki kintu ndayishaka reka downloading. Aho rero bizarinda mega zawe kuko akundushyiraho megabyte ukabona zishira utazi n'ukuntu zishize cyangwa se ukasanga storage yaruzuye utazi ukuntu yuzuye utayobewe nta bintu byinshi wakuyeho ugasanga storage yawe yaruzuye kubera ama voice note aturuka mu magurupe atandukanye mu voice note wagiye uvugana n'abantu benshi cyane batandukanye yose edanodinze bino rero bizagufasha cyane ndizera ko akantu kakwigishije ndizera ko akantu kagufashije bikore nawe niba utarubizi bikore bigufashe kuba WhatsApp yawe yaba save cyangwa se nta kintu na kimwe gishobora kwidownloadinga igihe bino bintu byose bidafunguye. Wibuke subscribe mbinga kuri YouTube channel Vibe TV show kugira ngo ujye ubona izindi update nyinshi cyane n'izindi zitandukanye. Ikindi kandi kandi like ukoreshe yano ku bantu benshi cyane bashakantu ibi bintu bishobora kumuziko nawe ibi bintu bishobora kumufasha ko mushobora kumukorera share akayireba ifiteho. Thank you very much everything yumva ja mwari muri kumwe amahoro Imana abane namwe. Hasara vista. Hello friends. Mbaye kaze kuri YouTube ya Vibe TV show. Uyu munsi rero ngiye kubereka akantu k'ubwenge. Hari ukuntu ujye ubona ibintu by'downloadinga biva kuri WhatsApp ukajya kubona nyine amafoto yavuyeho amavideo yavuyeho nyine utazi ukuntu yagezeho. Nyamara hari uburyo bwinshi cyane ufite bwo kubikuramo bikihagarika ukajya ubidownloadinga ari wowe ubigize mu ruhare. Uyu munsi ngiye kukwereka kuko ushobora kubihagarika ukajya ubidownloadinga ari wowe ubigize mu ruhare. Nk'abantu bamwe mu gurupe rero hari igihe gurupe zishyiraho ibintu audio amafoto amavideo amwe namwe ugasanga nyine yikuyeho yishyize kuri storage yawe ya memory ariko ibyo bintu bigatuma memory yawe ishobora kuba yakuzura ukajya uyoberwa nyine cyangwa se ugashyiraho mega ukaboraho zigiye kandi ari byo bintu biri kuri WhatsApp bizitwaye. Uyu munsi ugiye gukora ku buryo ugiye kubikuramo kandi mu buryo bworoshye cyane. Uraza hano kuri WhatsApp ukadufungure mega uraza hano kuri WhatsApp nk'ibisanzwe uremo password ngiye harimo ha password uraza hano kuri WhatsApp yawe tegereze ifunguke. Abantu benshi cyane bikunze kubabaho ugasanga nyine ibintu by'downloadinze ushyizeho mega zawe zishye zigenda utazi naho zinyuze. Nyamara hari amagurupe urimo hari ikinimo kandi izo amagurupe avanaho ibintu cyangwa se ashyiraho ibintu bigahita by'downloadinga cyangwa se amafoto amwe n'amwe yamamaza ibiki n'ibiki ugasanga byivanyeho. Uraza hano kuri WhatsApp yawe uhita uzamukara hejuru ku turundi tudomo dutatu kano kwereke tudomo dutatu tungutu turi buzeho urangize udukandeho aguhe utu tuntu ukore tungahe kari dutandatu uraza uhita ukanda hano wowe kuri setting. Mara ukanda kuri setting uhite uza hano hari uhite uza ahantu hakurikira hazima kwereke uhite uza kuri aka kantu storage and data nuhaza gutyo urazwa kandi urabona tugeze hano hantu uramanuka hano hepfo urebe media out download hano ni uri buze urebe hano hepfo handitse ngo voice message
are always automatic downloaded. Urabona hano ibintu byose bishobora guhita byinarodinga hano hano bahita bavuga ngo when using mobile data, igihe uri gukoresha mobile data megabyte ziri kuri telefone simukadi yawe. Hano gatatu ngo when connected on wifi, igihe uri gukoresha wifi, igihe uri kuri connect ya wifi. Ibyo bintu ibizi downloading igihe ufunguye mega bya bintu biri kuri WhatsApp, ya mafoto ari muri groupe y'abandi bakoherereje ya madokima amwe namwe, ugasanga nyine yuje memory yawe. Hano when roaming, nyine iyi n'indi connection ikora nka roaming ya MTN. Noneho rero hano twege turaza dukande hano, urabona ko hano ngiye hariho no media, no media, no media. Hano iyo nkanze kuri no media bigaragara ko ngiye hano nabifunze bitakubitagize bitavaho. Nuko kandi hano kuri when using mobile data barakwerekana ibintu, amafoto, audio, video, document. Hano uhisemo amafoto gutya, bashobora ifoto yose zayijya kuri nuze yawe igihe ufunguye mega, yaba iri muri groupe, yaba iri hehe, icyo gihe bizajya bita e-downloading. Ariko mu gihe ukuye kano kavi aho ngaho ntabwo bizavaho. N'ahandi rero ni uko yaba audio, yaba video, yaba document, yaba document, document nyine na n'utu document baguha, document ashobora kuguha nka urugero nka kuri umuntu akoherereza igitabo gacyo gifungura, iyo niyo bita document. Hano rero nukanda kuri dokima, izo dokima zizaza bazakoherereza iyo ari yo yose izaza kuri telefone yawe, yaba ivuye hehe, yaba iyo umuntu akoherereje downloadinga igihe ufiteho megabyte. Uraza hano ntihagire na kamwe uhitamo, iyo foto, iyo audio niho uzabigiramo uruhare kugira ngo uyifungure igihe uri gukoresha megabyte, ntabwo ariyo izi downloadinga. Hano rero bizagufasha cyane kukurinda mega zawe kuba video yari yose bashyizeho yahita ivaho, umuntu ukoresheje audio yose yahita ivaho utanayumvishe, umuntu ukoresheje group urimo ikoresheje ibintu byose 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 amafoto yamamaza, ugasanga yagiye kuri memory yawe. Hano rero urabona ngiye ko hano nta kintu na kimwe nahisemo, hano ikintu cyemerewe kuvaho nicyo mwanzoho kigata ki downloading, cyo mwanzoho gusa nicyo gita ki downloading. Hano rero when using mobile data ndakekaho urayimenye. Hano rero hano when connect wifi, urabona naho nta kintu kiriho, urabona naho niko biteye. Hano naho nta kintu kiriho, when roaming naho nta kintu kiriho. Ubu hano ngiyewe debil safe, nta kintu na kimwe gishobora kwidownloadinga ntabigize mu ruhare, nta kintu na kimwe gishobora kwidownloadinga ntabigize mu ruhare. Navuze ngo iki kintu ndagishaka reka idownloading. Aho rero bizarinda mega zawe kuko akunda ushyiraho megabyte ukabona zishira utazi n'ukuntu zishize, cyangwa se ukasanga storage yaruzuye utazi ukuntu yuzuye, utayobewe nta bintu byinshi wakuyeho, ugasanga storage yawe yaruzuye kubera ama voice note aturuka muri magroupe atandukanye. Mu voice note wagiye uvugana n'abantu benshi cyane batandukanye, yose yadanodinze. Bino rero bizagufasha cyane, ndizera ko aka kantu kakwigishije, ndizera ko aka kantu kagufashije. Bikore nawe niba utarubizi, bikore bigufashe kuba WhatsApp yawe yaba save, cyangwa se nta kintu na kimwe gishobora kwidownloadinga igihe bino bintu byose bidafunguye. Wibuka gusubscribinga kuri YouTube channel Vibe TV Show kugira ngo ujye ubona izindi update nyinshi cyane nk'izi ngizi zitandukanye. Ikindi kandi kandi like ukoreshe ya no ku bantu benshi cyane aka kantu, ibi bintu bishobora uzi ko nawe ibi bintu bishobora kumufasha, ko mushobora kumukorera share akayireba ifiteho. Thank you very much. Yarisenga yumva ja mwari muri kumwe, amahoro Imana abane namwe. Hasta la vista.